Kazi ahubwo ni inshingano zacu. Baramukunda abantu bose. Nibyo, rebe filime yo. Andheri Jogeshwari, Goregaon वाले, गोरेगांव, गोरेगांव, अंधेरी वाले, जोगेश्वरी। Bageze muri Mumbai. चले आओ नसीब, चलो। सेठ, किसकी शादी में बैंड बजाने को आए हो? बैंड मतलब? अरे नहीं, वो आप सबकी वर्दी देख। We, ko mwambaye iniforume zisa? आपका ड्रम टर डम। Muri band ivuza ingoma mukora iki? ज्यादा मत बोलो, चलो। किधर जाने के सेठ? राजा, मुझे काम करे, पहले कपड़े खरीद। Mbere na mbere tubanze tujye kugura imyenda। Hotel जाकर के थोड़ा फ्रेशन होकर फिर चलते हैं। हाँ, तो होटल करा दो ना सेठ। सेठ, आपको 5 Okay, ndabashakira hoteli ya make. Dufite iza 500 n'iz'ibihumbi 5000, ariko mwe murakennye, ndabashakira hoteli discount मेरी तरफ से, ठीक है ना? सब चले। y'amarupizi 475, kuko ntabwo nabajyana ahantu habahenda, murakennye। नहीं है, हाँ? Imodoka ni iya kera। नहीं है, आराम से बैठना। Ariko njye ndi kwishyura akantu k'agakeredi, nimara kwishyura keredi nzagura taxi voiture nshyashya, noneho nkwereke utuntu nikorera। Yeah, taxi driver De Niro speaking. How? Uyu ni taxi driver De Niro uvuga, alo? जैसे sir. Kiri kwita Robert De Niro. Muzi filime ya kera yitwa Taxi? आप उनका regular. Uyu ni umukiriya wanjye uhoraho। रहता है America में। Atuye muri Amerika, akora business mu Buhinde, ameze nk'abantu bo muri Hollywood। सेठ, मुंबई का taxi driver. Abashoferi ba taxi ni abazi gutukana। Kali bi Nanjye nzi gutukana mu ndimi nyinshi। Hindi. Mu Gihinde ndatukana ngo aratukana। English में fish up. Mu Cyongereza fish up, ubwo ngo yaragiye kuvuga ngo fuck, ngo shut up, ngo ni fish up। और गुजराती में। Mu Kigujarati ndavuga kiri kugenda kirasa imbogo, barumiwe. No mu Kimarati nzi gutukana. Mu bosi yarasetse, yaramwenyeye, yahuye n'ikigoryi cyasaze। German, Italian. Ni ubwa mbere bahuye n'abarara, ni umwami najya ahura n'imbobo. Ahuye n'imbobo z'abataximen, iz'abamotari, ahuye n'imbobo y'umumotari mu Buhinde. Zino nizo moto zo mu Buhinde kandi baba bafite umunwa. Ni hano mwari muje। Dharavi. अब इसके आगे तो Mugeze muri Dharavi। जाना पड़ेगा सेठ। Kugera hano muragenda n'amaguru, imodoka nigerayo. Ndakwishyura ngahe? एक। Amukubita ibandari, turashize। कीमत नहीं गिरा। Wishyuye urugendo cyangwa uguze imodoka yanjye? रख लो। Yose yatware। बहुत टाइम के बाद मुस्कुराया हूँ। Watumye nseka, nari maze igihe kinini ntaseka. Kuva umugore we yapfa yarataraseka, none ahuye n'umurara w'umumotari aramusetsa. Uyu munsi wose ndagutegereza, ngera n'akandi kazi nakora kubera amafaranga umpaye, aho ushaka kujya hose ndakujyanira ubuntu. Umugabo yaje muri karitsiye ya Dobandi shauri yako. Kamruddin कहाँ है? वो छपरी Kamaruta ari hehe? के पास। Ari hakurya iriya. Umwana yaje kureba, yibutse umugore we, yararebye, arebye abona ni akana bahaye ibihaha by'umugore we. Umugore yaravuze ati Kamurudini. Shamsuddin. Yes, Shamusudin, ni akana kiyicariye imihanda। थोड़ी सी तकलीफ दे सकता हूँ? दे दे भाई, तू भी दे दे तकलीफ। वो तकलीफ Gutesha umwanya se nta kibazo। तकलीफ दूर करने वाली तकलीफ। Njye neza abantu ibibazo byo kubakiza ibibazo। पे। Nshimira mu mugongo, hari kundya nimba ushaka kunkiza ibibazo। यहाँ पर, यहाँ पर। Nshimira mu mugongo sha, ni akana। तेरे माँ बाप कहाँ हैं? Ababyeyi bawe bari he? अपन का पासपोर्ट dark area है। Ahahise hanjye ni habi cyane, hakuriza। अपन का पैदा होते ही Nkimara kuvuka के ababyeyi banjye baraje baranjugunya mu myanda। अपन बहुत छोटा था। Nari nkiri muto। उनका प्रॉब्लम तो शायद Ahari menya ibibazo byabo byari byinshi kurusha ibyanjye, ariyo mpamvu banjugunye bakigendera। पर अपन एकदम मस्त। Ariko ubu meze neza mwana, ye meze neza। शहर में सबसे बड़ा। Ni njye muntu wa mbere uryama ku gitanda kinini muri uyu mujyi. Dore ahantu agangika ngo ni igitanda। क्या है वही good. Aho ndyamye hose riba ari ijoro ryiza, abantu bose banyihera ibiryo, baranyikundira, urumva mbayeho neza। Abdul चाचा वही मेरे को भर्ती किया स्कूल में। Oncle Abuduru yanyandikishije mu ishuri ngo nzajye kwiga। खाना खिलाएगा क्या? Urashaka kungurira ibiryo se bro? Yego। खाना खुद आ जाएगा, रहीम चाचा की बिरयानी। Ewana, hari oncle uteka neza bita Austin। बड़े तो अपन सबको मांग। Imyenda se sha, nta myenda tugira। पर अगर तू हम सब। Ariko nujya kungura ibiryo ndazana n'amaniga yanjye, ntabwo ngiye wanjyana kurya njyenyine ngo nsige amaniga yanjye. Nungurira n'imyenda ubwo uragurira n'amaniga yanjye। Ntabwo ngiye narya amaniga yanjye. Sawa. को कपड़े दे। Mwese ndabagurira imyenda n'amaniga yawe. Aka niko kana bashyizemo ibihaha by'umugore we. Abajama, muze tugende, muze tugende. Yahise abagurira imyenda bose. Abana b'imihanda bajyana muri resitora bajye gusangira nabo. Utwana tw'imihanda twarariye, baranywa. Utwana tw'imihanda yatuguriye imyenda n'ibyo kurya. Hano aje kureba ingingo z'umugore w'umugore we yasize avuze ngo bazatange zakoze iki. Abana yabasohokanye no muri Kigali Universe, babacyura no mu mataxi voiture. Ewana, bana yabashopingiye bose, bana n'udufime barishimye uwo munsi. N'abana bo ku muhanda, ewana, twiboneye daddy umukire twivumburi. क्या कर रहे हो? Urakora iki hano? था ना थोड़े दिन के लिए बाहर नहीं। Sinakubwiye ngo umare iminsi udasohoka hanze w'akana we? हम लोग medical college के students. Twe turi abanyeshuri biga ubuganga. वहाँ यहाँ पर आ कहाँ से रहा है? Uwo mwotsi uri guturuka muri izi karitsiye. पूरा area अभी। Bisa nkaho utarebye ino karitsiye yose. Ngwino njye kukwereka. Bagiye kumwereka hano hafi. नहीं। Abantu 36 barapfa buri munsi tyre. bishwe n'ibihaha bitewe amaparasitike, amapine, amashashi, imyanda yose baza kuyitwikira hano kandi ni mu baturage. Ati abantu 66 buri munsi barapfa bishwe n'ibihaha. US के एक बड़े से mall को 20 एकड़ Hari kampani nini cyane और उस yari ikeneye ubutaka bwo kubakaho suggest mall. Icyo gihe bahise bavuga ngo आधी जमीन खरीद imyanda yose baze bayimene hano, bajye bayitwikira hano Virat kugira ngo babone ubutaka abo bantu babubakiraho mall yabo. जिस दिन वो Yarebye arumirwa. Main road से connect हो जाएगा sir. Hano bazahubaka ahure n'umuhanda wose, noneho hajya gukomeza hatwikirwa imyanda, abantu bose bazapfa. Middleman है। Vishari uwo nawe ni umukomisiyoneri, ntabwo ari Amitabh Bachchan ushobora kujugunyira amafaranga ngo ntayatore. जी, जाओ, उसके मुंह पर पैसे फेंक। Ugende uwo mugabo mumujugunyire amafaranga. ये जगह Hano hantu ntazongere kuhamena imyanda, ntazagire umuntu wongera kuhazana imyanda. चाहिए। जी राजा साहब। Abatuye hano, bano bana bose n'abantu bahatuye bahumeka umwuka muzima. I love you, Santa uncle. Ndagukunda, umeze nka Père Noël. बस तो लंबी लंबी सांसें ले। Ukomeze uhumeke neza wa mwana wa. Kana gafite ibihaha by'umugore we hano. Basi uba uvuga ati ingingo z'umugore wanjye ziracyari ku isi, ziracyari mu kazi, ntago zose ziryamye urusororo. Matunga. Tugeze ahitwa Matunga. साहब, वो वाला घर। Iriya niyo nzu. Baje kureba ikindi gice cya kabiri cy'umugore we, ingingo y'umugore ya kabiri uwo bayihaye. Baje hano barasona. Ve musaza wahumuye w'umuribwe, kuki muri hano? फिर से? Kuki mugarutse? पहली बार आए sir. Ni ubwa mbere tuje hano. मैं क्या नहीं जानता? Urakeka ntabwo nzaba muri bo? आप जानते हो? Uratuzi? संध्या वंदन करते हैं। Uyu mugabo wanjye arasenga, akibareba ashobora kwereka. से लेकर आए हो? बुढ़ा तो। Menya muzanye amafaranga. मैं strictly no बोला था। Nta mafaranga yanyu dukeneye. Sudarshan से पैसा मांगा। Vaidehi namubwiye ngo of this family correct yubahe umuryango wacu. कि मंगलसूत्र और Mangalasutra yacu ntabwo tuyigurisha. बोल देना Surana से N'amaherena. Eye operation के लिए गिरवी रखा है। Twagujije amafaranga, ariko ntabwo bivuze ngo tugurishe mangalasutra. Ni ya mikufe nyine bakoresha amakwe, abagore bambara bikagaragaza ko umugore afite umugabo. ये ना uncle जी। Mwinjire. Umugore wambaye mangalasutra aba agifite umugabo. Iyo umugabo apfuye uyikuramo ukayibika. Reba ishanete ni nk'iriya ubona umukecuru. पापा को अच्छा नहीं लगेगा। Mukuremo inkweto mubone kwinjira mu nzu, papa ntabwo abikunda. Ngo bakuremo inkweto bano binjiye hano, basanga hari abagore bari hano mu gikari. Uyu yageze hano yabonye umugore usohokanye abana, niwe bahaye amaso y'umugore we. Wibuke amaso y'umugore we bayahaye undi muntu. Byibura amaso y'umugore we nayo aracyari ku isi. Bite aje kureba ingingo z'umugore wabo yazisigiye, ngo ni igikorwa cy'ubumuntu umugore yasize akoze, yasuhuje umugore. Mama. Bashyizemo amaso y'umugore. Ushobora gupfa wari ufite amaso mazima, ukavuga ati baga nimba mpfuye amaso yanjye muzayahe umuntu uyakeneye, bakayagukuramo bakayashyiramo undi muntu akasigara areba. शायद ये आंखें किसी और को चली जाती। इन आंखों के सामने उस ज्वेलरी की कीमत कुछ भी नहीं। Nagurishije umukufe kugira ngo mbashe kuba nakorerwa surgery, bampa amaso. लेकिन अप्पा के घर में किसी और का पैसा लेने का कोई सीन ही नहीं है। अप्पा। Twe ntabwo tujya twemera amafaranga mu rugo rwacu. Vaidehi. Muzane icyayi tunywe. Bebe. अब ब्लेसिंग्स के अलावा कुछ भी देने की सोचना भी मत। Chocolates हैं। Ese nta kindi kintu ufite cyo gutanga usibye umugisha? Utwana turi hano tuza kumuyambira, nzi ibintu yatuguriye. Umugabo ari hano. बच्चों, uncle को bye बोल। Bana bato, musezere uncle wanyu agende. Uze ari kumwirukana, ntamushaka. Kumbe mangalasutra yabo yayigaruye. Ni umukufi. हमेशा स्त्री के पास होना Agaciro k'umugore iteka kagomba kugumana nawe. We, ngwino wambike umugore wawe mangarasutara. Uyu mugore yari yaratanze mangarasutara ngo bamubage amaso, kandi mangarasutara iyo uyikuyemo uri umugore ufite umugabo uba utaye agaciro, kuko biba bivuze ngo uri umupfakazi kandi ufite umugabo. Iba ari chaînette ikoze muri zahabu. Umugabo yaje kongera kwambika umugore we mangarasutara, bivuze ngo umugore yari yarataye agaciro agenda mu muhanda abantu bavuga ngo ni umupfakazi kandi afite umugabo. घर होते हैं Hari inzu nyinshi zimanitsemo mangarasutra लेकिन कोई पहनने वाला ariko zidafite abazambara, nkatwe nyine. Bifurije amahirwe yahita acaho, yabeshye ko ari umuganga, acaho. राजा साहब वो लड़की निशा जिसके पास Wahawe umutima w'umugore wawe bamwitarana ari muri ibi bitaro. Umutima w'umugore bawumukuyemo, nawe hari uwo bawuhaye kugira ngo umugirire akamaro. Hari igihe umuntu afite umutima urwaye, babonye umuntu ufite umutima muzima upfuye ariko we yari afite umutima muzima, ku buryo bamusimburiza. Excuse me, ये लोग क्यों रहे हैं? बड़ी मुश्किल के बाद Kuki bari kurira? Heart transplant हुआ है। Umwana wabo bamubaza umutima, दो होती जा रही है। ariko uwo mutima bamushyizemo uri kugenda gahoro. जब से ये खबर सुनी है Kuva icyo gihe barababaye, ashobora no gupfa. Kumbe wahawe umutima w'umugore we, umutima uri gutera gahoro, akanya kari kose ashobora no gupfa. Ni kwa muganga, bari abantu bari gusengera abarwayi. Mwese mutegerereze hano. Amenye ko umwana wahawe umutima w'umugore we yahise agaruka yambaye nk'abakozi b'Imana baje gusengera abarwayi mu bitaro. Babonye abakozi b'Imana bo mu Buhinde basanga abarwayi mu bitaro bakabasengera, naho abacu ngo babategerereza. Ntabwo wabona umupasiteri ujya mu bitaro ngo gusengera abarwayi, ngo abashaka ko bamusangayo ari bazima nyine akadufera ko musenga mukora ibitangaza ngo muvure abarwayi, mwazagiye CHK mukadukiriza abantu. Ngeze anabona umutima uri gutera nabi. Uyu ni umutima w'umugore we. Umutima w'umugore we yari yaravuze ngo bazawuhe undi muntu uwukeneye, none umuntu bahaye uwo mutima, umutima uri gukora nabi, akanya kariko kose wanahagarara, kandi ni umutima w'umugore. Umutima w'umugore wanjye ntabwo ushaka guhagarara. Uraza kumera neza wa mwana we. Uyu ni umwami. Mugabo icyo yakoze ni iki? Yahise akurayo telefone. Hi Sanjay. Bite Sanjay? Sorry about your wife. Wihangane ku byabaye ku mugore wawe. Yahamagaye muganga. थोड़ा सा urgent है। Hari ikibazo cyihutirwa. Cardiologist. Nkeneye umushefu w'ababaga imitima, John. Washyira John kuri telefone? Video call. John Williams araduhamagaye, ntabwo nabyizera. Yahise abahamagarira umuganga wa mbere ku isi mu byo kuvura imitima, bamushyira kuri video call, ayobora abandi baganga ukuntu umutima uvurwa. Abandi baganga b'inaha bagirwa inama n'undi muganga urenze w'igitangazo wa mbere ku isi witwa ngo ni John. Abaganga bandi arabayobora kuri video call, nk'uko nyine abasobanuzi bajya bahamagara kuri video call nkababwira ukuntu agasobanuye gakorwa. Doctor John William को जानते हैं? Kuko rero aratubwiye ko uziranye na muganga John Williams. Treatment work कर गई है। Now she'll be healthier than all of Umukobwa wawe umutima turawuvuye neza, ubu agiye kubaho afite umutima mwiza, umutima muzima kurusha uwacu. Gusaza ni ugusagurwa. Umusaza ubona mu gashati k'umweru, simumuzi. So happy, okay. Ya umwana yavuyeyo. इस दुनिया में नहीं होने Ni byiza ko nubwo umugore wanjye Sayishiri atakiri hano, ariko ubu turi kumwe. के राजकोट जा सकते हैं। Ubu twasubira muri Rajikoti, वो याद है mu ngoro yanjye, ahari urwibutso ruzahora iteka runyirukaho nagiranye n'umugore wanjye. मुझे और मेरे बेटे को बदनाम करने के लिए जो षड्यंत्र विरोधियों ने रचा Abanzi bacu bashatse kutwangiriza amatora. Dore wa muminisitiri uri kwiyamamaza. कबूला हो जाएंगे। Babwiye ibyabaye mwaraka, mwashaka no kurwana, niyo mpamvu nabibahishe. Hari umugabo तो प्लेन के अंदर कुत्ते की तरह पीटा गया। wakubiswe nk'imbwa mu ndege. मेरा बेटा Kubera ikoranabuhanga ryaje bahita bahindura isura, bagaragaza ko ari umwana wanjye, ariko bakoresheje AI. Umwana wanjye ntabwo ari wakubitiwe mu ndege, bahinduye amasura. Yari hano agenda. वो देखिए। Na Jasaburi bari uri kubabona. काय को इस रास्ते से निकाला मैं। Kuki twaciye uyu muhanda we? Embouteillage irimo ni cya gishoferi. बड़ा होने वाला है। Hano hantu ndumva hameze nk'aho ari ibibazo. वो सेठ देखो ना Kubera? गाड़ी पे कौन सी पार्टी का झंडा Reba लगा। abantu bari kuzana amadarapo bagenda bakura abantu mu modoka batambaye ishyaka ryabo. मैंने Muhinde haba amashyaka. अपनी पार्टी का झंडा लगा के घुस गए। अभी करेंगे बोमा Umuntu wese utari mu ishyaka ryabo, dore icyo bari kumukorera. सारी opposition की सोची। Ibi byose byari byapanzwe na opozisiyo kugira ngo bansebereze umwana, nanjye bansebye, bagaragaze ngo umwana wanjye yakubitiwe mu ndege. Umupolisi arebye hano aramubona. Arjun sir को वकील। सभी को मिलकर इस Nyakubahwa, akira telefone. करना होगा। Sir, वो संजय राजकोट। Sanjay Rajkot, wa mugabo wagukubise, ari hano muri taxi. बकवास कर रहा है। Ntabwo bishoboka. ऊपर से अपनी पार्टी की रैली में। हमारी कोई और होगा। Ashobora kuba ari undi muntu. चलो चलो। Urebe, mukomeze, mukomeze, mukomeze. मेरे देश के लोग बहुत मासूम हैं, बहुत भोले हैं। Abantu bo mu gihugu cyanjye ni abana beza, baritonda, नहीं है। ariko ntabwo ari ibigoryi. हाँ बोलो। Bwira. मुझे मिनिस्टर साहब से बात करनी है। Ndashaka kuvugana na minisita. Dad stage पे अभी busy है। Papa ari kuri stage, ari kubwira abaturage. क्या हुआ? Mbwira, bigenze bite? हम उसका phone trace कर रहे थे। Twakuriye telefone ya Sanjay. बहुत करीब। Ari hafi y'aho muri kwiyamamariza, ndetse urebye ari aho ngaho mu bantu, muri iyo mbaga y'abantu. अगर हमें पता चल गया कि वो मुंबई Aho ngaho bishobora kutworohera kumufata kuko ari muri Mumbai, ahubwo tukanamenya n'impamvu yaje muri Mumbai. Wumve. देश के युवा इंटरनेट और social media का उपयोग। Kira, kira, kira. ढूंढो, उस गाड़ी को ढूंढो उसे। Ya modoka wambwiraga irimo Sanjay, muyirebe, muyirebe, bamenye ko ari hano. Aracyari muri taxi, ndi kumubona imbere. आजू बाजू press वाले हैं। Hari itangazamakuru rihari. हाँ sir. उनको बोलो हर गाड़ी Mumuzuminge, mumushyire kuri screen tumubone. पर display करें। We kamera, nkamera iriya modoka sha, mushyire kuri screen. Baramukamera ibereye muri taxi. Viral video में। Iriya video mwabonye ku mbuga, umwana wanjye akubitwa, ntahuriye nayo. Uyu arebye aramubona, arebye aramubona. Uwamukubitiye umuhungu ni minisita. Uwamukubitiye umuhungu aramubona, ari hano, ahita akororanywa ku mazi. Minisita w'umugome. पिटने वालों में से नहीं। Ahita afata bike, atangira kwandika: ntabwo turi abantu bashyirwa hasi. दोस्ती से काम करते। Twe dukorera urukundo, ubushuti n'icyubahiro. कहना चाहता हूँ। Iki gihugu cyacu AI और इंटरनेट का gukomeza bakoresha AI, iryo ubwo bwenge karemano, bahimba abantu, bahimbira abana bacu ngo babakubise kandi ari amasura bahimbye, bakayahuza n'ay'abana bacu, bari kudusatira. आने दो, ठीक ही है। Bareke baze, turabitaho. Joseph, पकड़े नहीं जाने। Ntabwo bagomba kudufata. हम पकड़े गए तो Nibadufata baramenya impamvu twaje hano क्यों आए हैं? muri Mumbai. उन तीनों की Ibyo bishobora gutuma ubuzima bwa bariya abantu batatu bafite ingingo z'umugore wawe bujya mu kangaratete. Kandagira umuriro twigendere. Uyu mugabo agomba kurinda ingingo z'abantu, ingingo z'umugore we ziri mu bantu batatu byibura, kugira ngo zo yumve ko umugore we akiri ku isi, ibikorwa bye byiza bikiri ku isi. Shoferi ahita acaho, shoferi acaho, bahita bicomeka amamodoka. Mukurikire, mukurikire, reba filime. Rebe. Ho! Rebe. Barakurikira. Ho! Rebe. सेठ, अपने आई बाबा का इकलौता बेटा हूँ, सेठ, अभी शादी भी नहीं हुई है मेरी, सेठ, सेठ। Ho, ho! Ni filime Katan yeah. Yakurikiwe zimwe nziza. बोतल दे। Ho, ho! Imodoka yarasigaye, yari mu modoka, ni umuhungu umwe wakubitiwe mu ndege yakurikiye yeah. सेठ, साइकिल नहीं है, गाड़ी है, गाड़ी। चल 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 चल। Kurikira yo kure igisasu, arituritsa umwana wa boss, umwana wa minisitiri. Dore ngo arahira mu modoka, yari agiye gutera igisasu kiramucika, kigwa mu modoka ye, ntawe umutwitse, igisasu cyaguye mu modoka ye. Mu yandi magambo. Icyaha uwo kijyaho nawe uramwumva, bino byose byamubagaho. Arjun sir का accident हो गया। Umwana wakoze impanuka. वो हमारे बीच नहीं रहे। Ntabwo akiri kumwe natwe, atuvuyemo umwana wanjye. Maharashtra के मिनिस्टर प्रधान जी का बेटा कुछ Minisita Pradhan, umuhungu we yishwe, yiciwe mu mpanuka. Urebe minisita, umwana we arapfuye. राजा साहब और उनकी team. Umwami wanyu Raja Sabu Sanjay niwe umwishe. Urebe filime gusa aza gutega gari ya moshi, icyaha mu gihugu yishe umwana wa minisitiri. वो इस वजह से नहीं। Ntabwo bagiye muri Mumbai bagiye kwica umwana. कोई इरादा नहीं है। Ntabwo ariyo gahunda bari bafite. उन लोगों से मिलने। Bari bagiye muri Mumbai bagiye guhura n'abantu Organs donate. Bahawe ingingo z'umugore we, ingingo za Rani Sahiba, umugore wapfuye, ziri muri Mumbai. Yego, yahise aza hano, ariko amabanga aramenetse. Iki gikapu se akira. रुकना। We guma hano. Saishree के वो lawyer दोस्त हैं। Ukomeze ukorane n'abavoka n'inshuti. के Mukomeze murinde से हटाओ। Abana ndetse n'abari abantu bose bahawe ingingo z'umugore wanjye, munabakure muri sisiteme yo kwa muganga y'abantu bahawe ingingo, ku buryo abanzi bacu batamenya ngo ninde wahawe ingingo z'umugore wanjye. Buriya abantu bamenye ko bishe umugore wawe, ariko umutima we ukaba ukiri ku isi uri guterera mu wundi muntu, uwo muntu nawe bamwica ngo barangize umutima w'umugore wawe n'amaso ye n'ibihaha bye. Bose bari hano, telefone zirasona. Hello. Alo. Raja साहब। Na Jasab, uwo ni minisitiri uhamagaye. Yego, minisitiri amuhamagaye. Mpereza iyo telefone yimenyita. Phone किया कहिए minister साहब। Yego minisita. अपने आप को बहुत बड़ा सिका Ukeka kuri Sikandari w'umunyabigwi Alexandre Rugara को इंसाफ दिलाएगा तो wumva ko waha abantu bose ubutabera. मेरे बेटे को मार के भागे। Wishe umuhungu wanjye uriruka, wirukanka uko ushaka kose. जानता हूँ तो मुंबई क्यों आया था। Namenye impamvu yari yaratumye muri Mumbai. Umugore wawe yahaye ingingo abantu, wari waje kureba uko abo bantu bameze. Ngaho genda, genda. अब उनका ख्याल मैं रखूं। Abo bantu bahawe ingingo z'umugore wawe ndaza kubitaho. मुझे आपके बेटे Condoléances kubw'urupfu rw'umuhungu wawe, minisita. की मौत की जिम्मेदार आप। Nk'uko urupfu rw'umugore wanjye ntarugushyizeho, मौत का जिम्मेदार। nawe urupfu rw'umuhungu wawe windushye winduye wirungikiraho, yari impanuka. इस बात को जाने दो। Reka tubirekere hano, tureke guhangana, का दर्द एक समान। kuko twembi dufite agahinda. Agahinda kanjye n'akawe ntabwo bingana. मेरा बेटा मेरे सामने। Umuhungu wanjye aryamye imbere wa mukinga we yapfuye, ariko umugore wawe aracyari muzima, aracyari guhumeka, ibihaha bye biri mu wundi muntu, aracyabasha kureba amaso ye ari mu wundi muntu, umutima we uracyabasha gutera, uri guterera mu wundi muntu, yaba umutima, yaba amaso ye n'ibihaha. जंग भी खत्म नहीं होगी। Mu gihe narabirimbura ibyo byose ngo bihagarare, isi turi burangize ino ntambara. कलयुग आ चुका है। Kariyuga arakuziye urupfu. मौत का सौदागर। Ni njye ubika urupfu. Reka twumvikane rero, wowe ubika urupfu, ntuzigere unsaba imbabazi, kuko ubu natakaje ubushobozi bwo kubabarira nk'uko ubivuze. Mehu Sikandari, ibigiye kuba none birakwereka ko Sikandari ari njye ukontorora ibimbaho byose. Nta kintu gishobora kumbata, ari njye wagipanze. Nce muri Mumbai ndagarutse. Ngwino, ngwino. Ho! Garutse muri Mumbai nonaha. Rebe gari ya moshi yarayihagaritse, garutse muri Mumbai. Ati ntunsabe imbabazi kuko natakaje ubushobozi bwo kubabarira. Baramubwiye ati wowe umugore wawe aracyari muzima, kuko aracyabasha kureba, ibihaha bye biri mu wundi muntu, biracyahumekera mu wundi muntu, n'amaso ye aracyari mu wundi muntu. Yahise agaruka muri Mumbai. Sasa dore ha hantu yaguze akabishyura ngo ntibazigere bongera kuhamena imyanda. Bariye amafaranga ye, barangije baza no kongera kuhamena imyanda sha. Ibi biri gutuma abantu bicwa n'ibihaha. Hano hari uwapfushije. Ni muri iyo karitsiye abantu baba bari gukora buri kanya. Na wa mwana nubwo bamuhaye ibihaha bishya, ariko atuye muri karitsiye birirwa batwikiramo amaparasitike, akanyekerwa kose no kongera ibihaha bye bikarwara agapfa. Baracyari kumena imyanda. Muze yaje kwiyama: muzarimbukire ikuzimu, mwategereje basi umunsi umwe tukabanza tugashyingura mukabona gutwika. Umwana bamuhaye ibihaha, ariko n'ubundi atuye muri karitsiye birirwa batwikiramo amashashi. Kumbe hari uwagarutse muri Mumbai, bari bazi ko yagiye. Umusaza arakubitwa, uyu aramusama, uyu aramusama. दिन की बात है। Umunsi umwe muze ari kubasaba कल देखेंगे। Mukazagaruka ejo akabanza akishyingurira. Ibyo birarenze we. Mwemuretse gukora mwese, murekeraho. Rebe, barekeyeho. ठीक है। Sawa, itacaho kiramufata. Barinzi bavayo. Mwimuritse, mwimuritse, ndabifasha. Abantu ntago bananira, mugire batari bagira kugira ngo nitugira bataza kugira bareba. कौन है बे तू? Urinde? देखा नहीं तेरे को पहले यहाँ कभी। Ko nigeze nkubona muri karitsiye zacu? दूर क्या रहा है? Urareba iki? मैं तेरी तो Rimwe. Ho, ho! Turashize, bikangamo kuro z'amashagu. Rebe, shenete ayirebesha inyuma, umubona ariko avayo. Ho, ho! Bugabo buraza, arasinga singa do. Ho, ho! Rebe, rimwe, pop yo, fayo. Rebe, hasi mashagu, pine tuzarira kamena. Ho! Do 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 yuru, vayo hano. Rebe yo, e e e e e e e umubona ariko arabareba baza. Mfite uburyo bafitemo imibare. Murakaza neza ikuzimu, karababwiye. Rebe da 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 da, rebe, parikano barikanga. Mfite ukuntu abanza akarifata, akanafunga seze zitaza kumunyereza, zitaza kumunyereza. Ho! Ndetse mbanze mbereke nibaba cyangwa ntabwo ari ngombwa. Rebe, minisita yinjiye hano, mwicare. उन तीन organ receivers की information मिली। Hari amakuru kuri ba bantu bahawe ingingo z'umugore we. Hari umuntu wahakinze sisiteme, करवा दिया है। Asibamo amazina yabo y'abantu bahawe ingingo. सारे रास्ते बंद कर दिए हैं। Ndetse hari abantu batatu twabonye baborotswe, turi kugerageza. लोग घूमते हैं ना, उनमें से Mushake abantu be ba hafi, उसे उठाओ, mubafate, तोड़ो, mubakubite. वो सारी information. Baraza kutubwira ayo makuru. हमें केस फाइल करे संजय राजकोट के खिलाफ। Twatuma n'itangazamakuru rimushyiraho icyaha, wanted list में डाल पाएंगे। Tukamushyira kuri lisiti y'abantu bahigwa. सारे पुलिस स्टेशन और मीडिया में भेज। Amafoto y'abo bantu be nawe ubwe tukabashyira hanze nk'abantu bari guhigwa nk'ibyihebe. Polisi ubwayo iramugambana ifatanije na minisitiri w'igihugu. रास्ता जहाँ एंड होता है वही ना? Tugeze aho umuhanda urangirira. Bano baje hano, ni hakuno hari ubaje kureba nyakubahwa. जबरदस्ती का दोस्ती बना लिया। Muri kumatira kuba inshuti namwe. क्यों कर रहे हो भाई ये सब? Mwatuzaniye umukufi w'umukobwa wacu, murashaka iki? Cyangwa polisi? बात कुछ ऐसी है। Rero tukubwire ukuntu ibintu bimeze. Hari uwo batangiye kubwira inkuru y'ibintu byose byabaye. Ni wa wundi ufite umwana bahaye amaso. Umukobwa wawe rero yahawe amaso kubera umugore w'uyu yapfuye, none bimeze uku n'uku. Uyu bamubwije ukuri. Vaidehi भी यही चाहती है कि उसके बच्चों को best of education मिले। Vaidehi yifuza ko abana be babona amasomo meza, की लड़ाई है पर sir, ndetse yifuza gukora. आज की जनरेशन में भी Gusa mu isi ya none लड़कियां तो ऐसी हैं जो प्यार के abagore babuzwa amahirwe को अपनी सब n'indoto zabo bari bafite, देती हैं, अपने हस्बैंड की आइडेंटिटी को अपनी आइडेंटिटी बना लेती है। Bagatangira kugendera mu izina ry'abagabo babo. आप तो राजा महाराजा लोग हैं। Wenda we bino ntabwo wabyumva, ariko niko bimeze. खास problems है। Nicyo kibazo cy'abantu bo hasi. Umugore wanjye yarapfuye, उसने अपनी आंखें डोनेट की atanga amaso इस दुनिया के काम को। ku mukobwa wawe. Gute ibyo bintu rero nabireka? कैसे जाया होने दूं? Gute igikorwa cyiza nk'icyo cyakozwe n'umugore wanjye natuma giteshwa agaciro? में अगर रहना है मेरी daughter in law को तो मेरे हिसाब से रहना पड़ेगा। Nimba umukobwa wanjye ashaka kuba hano, agomba kugendera ku mategeko yanjye. Job नहीं, Mukazana we वरना वापस चली जाए। Nimba atabishaka asubireyo. Ugomba gukora hano, ndabyemeye, byiza. खाली कसम। Aragusezeranije. Come in. Twakwinjira? Barinjiranye. Hey, We. तुम फिर से आ गए? We, nanone ugarutse hano gukora iki? तुम्हारा अपना कोई फैमिली है कि We nta famille yawe ugira? Ndayifite. दोस्त है ना ये। Uyu ni inshuti yanjye, बहुत जाना माना आए। ni umuganga w'amaso w'umubazi urenze. नहीं? आया बोला था ना। Uyu niyavuze ngo yaturutse Dubayi. Dubai में भी तो uncle आई। Iyi muri Dubayi niho yabagiraga amaso. Hasi uyu musaza rero abujije uyu mukobwa bahaye amaso, ni umukazana we, gukora imirimo ashaka, ngo none bamutegetse ko azajya ayikorera hano. Business ashaka gukora ayikorere mu rugo. Baje kurya. Ese wize iki? Chennai से। Nize CA kandi nari nyoboye. Bivuze ngo we ntawe ukwiye gushaka akazi, ubundi akazi kakagombye kuba kagushaka. Nta mugore ujya mu kazi. Dore n'umugabo ukunda mureba na muzehe. Nta mugore ujya mu kazi. Muzehe yararakaye, uravuga ngo abagore, abakazana bacu bajye mu kazi. Nta mugore ukora. Baragutera ikintu cy'ikibindi mu mutwe uvuga ngo ese ubundi ni iki cyatuma abagore bajya mu kazi? Specially औरतों को। Ni iki cyatuma bakora? Correct. Uravuga ukuri rata. अब्बा real मर्द। Papa wawe ni umugabo nyamugabo. असली alpha male. Ewana ni alpha male kabisa, ni igitangaza cy'umugabo. Guta ubundi abagore bajya gukora ni nko kumucyurira. Nta mugabo nyamugabo wabuze umugore ukora. आपने हमारे बारे में इतना सोचा है Wankoreye byinshi. और हमारे पास आपको देने को कुछ भी Njye नहीं। ntacyo mfite cyo kuguha. पर ले जाइए। Akira utu. कहा कि आप बड़े मजे से खा रहे थे Nabonye ukuntu tukuryohera. ना कि आपको रोज खाने के साथ दे दे। Ubwire umugore wawe aze kudushyira mu biryo agaburira abantu. Ntazi ko uyu ari we wambaye amaso y'umugore we. Uyu ntabwo ajya abivuga, yarabihishe, bazi ko ari umuganga w'amaso. Ngo ugenda ngo ubwire umugore wawe dushyire mu biryo. Umugore ye amaso ye n'uriya uyambaye bite? Aricara akibuka umugore we ukuntu babaga babanye. I'm working. Ndi mu kazi. कितना काम करोगे? Buri gihe uba uri mu kazi. Ari kwibuka umugore, buri gihe arambwira ati uba uri mu kazi. Yego, mfite ikintu cy'ingenzi cyo gukora, mfite inshingano nyinshi. मेरे लिए नहीं, दूसरों के लिए काम। Ubu ntabwo nyikorera, ahubwo nkorera abantu. और मैं? Naho se njye? मेरी सबसे बड़ी responsibility हो। Uri inshingano zanjye zihariye. हमारे पास जिंदगी। Ariko turacyafite ubuzima bwacu bwose imbere, wenda cyagufite tuzabana akaramata. Reka mbanze nkore. मुझे अभी चाहिए। Ndashaka akanya gato uyu munsi, muri icyo gihe dusigaje ku isi. Ndakaguhaye munsi, ngiye kureka akazi. हमको मिली है आज Umugore yatangiye kuririmba ati uyu munsi nkuhawemo impano, से iki gihe umugabo wanjye akimayemo impano. देख लीजिए हमको करीब से। फिर आपके नसीब में ये Ese ninde uzi nimba ibihe bizongera bikaduhuza? Nimba फिर से जन्म। Ahari muri ubu buzima tuzongera duhure cyane, tuzongera rebe. Umugore, umugabo yamuhaga umwanya akica akazi. ये लो मैडम, घर पे बना के खा लेना। Bino mugende mubiteke mu rugo. Yabihaye wa mushoferi we. We nta mugore afite ubimutekera. बारे में कुछ नहीं जानते। Ntabwo nkuziho byinshi. सही वक्त पर आ गए। निशा का दिल बचपन से ही कमजोर है। वो एक ऐसे Iyo utahagerera igihe, umukobwa wanjye yari gupfa mu bitaro, ariko afite umuhungu wamubabarije umutima amutera depression. Ikibazo mfite ubu ni uko uwo muhungu wababaje umukobwa wanjye agiye gukora ubukwe. Umukobwa wanjye nubwo afite umutima, wamufashe bakamubagira umutima neza, naramuka amenye ko uwo muhungu bakundanaga, n'ubundi umutima we uraza guhagarara. Sasa चलिए मैं आता हूँ। Yahise aza hano. Uri gukora amaguru cyangwa agatuza? Urinde? मैं निशा का। Ndi inshuti ya Nisha wahoze ukundana nawe. Uyu yagiye gukora ubukwe. आपको पता है ना मेरी शादी फिक्स हो चुकी। We ngiye gukora ubukwe vuba, yego. देखिए सर, मैं मूव ऑन कर चुका हूँ। Njye Nisha namwikuyemo. Icyo gihe ngo na Nisha nyikuremo. Umva, ndashaka ko n'ubundi Nisha abanza akakwikuramo ukabona gukora ubukwe. Urabona baherutse kumubaga umutima, namenya ko wakoze ubukwe atarakwikuramo biraza gutuma umutima we uhagarara. Icyo ni ikibazo cyanyu, niyo yapfa ntabwo bindeba. Njye ngomba kwikorera ubukwe niyo yababara. समझ में नहीं आ रहा कि मैं तुमको मार Ndibaza ngo ukubite nkuvunagure ntukore ubukwe, cyangwa ushobora kunkubita. Urahise uza, ubwo niwe ukwiye gukubitwa. Ngiye guhamagara yaramufata, ntabwo wakabaye uvuze ayo magambo. Buretse. Aje kubabuza gukora ubukwe. Ubundi nkontorora umujinya wanjye, none kubera wowe umujinya wanjye utangiye kunkontorora. Kubisa abaginga ravuna. Huh. Bebe kivayo go parikanu yarabavunaguye batanakora ubukwe, ugasanga wa mukobwa wambaye umutima w'umugore we, umutima uranahagaze kuko agifite depression. जब भी मैं तुम्हारे करीब आना चाहती हूँ Buri gihe iyo ngerageje kukwegera uragenda. Ari kumva voice note umugore yajyaga amwoherereza. कोई रास्ता ना दिखे तो सब कुछ उस ऊपर वाले Nuzajya wumva ibintu byagucanze, byakuyobeye, के वो ujye ubishyira mu biganza by'Imana, हाथ नहीं छोड़ता। kuko Imana ni igituma umuntu agenda amara amasa. Amasengesho afite imbaraga. Izi ni voice note umugore yajyaga amwoherereza akiriho, ariko umugabo nibwo ari kuzumva. Uyu ni Deniro uvuga. Nabafashe iki? Nturutse muri Amerika. काय को नहीं है रे? अरे मैं कोई वडम का फैक्ट्री में काम थोड़ी ना करता हूँ sir का sir. Wanzaniye cya giporezo wazanye nijoro. Ngiye se nkora mu ruganda rugikora? Ni cya giporezo nijoro bamuhaye ngo agihuriye. Hello, you still there? Uracyariyo? Cya giporezo wohereje kirarenze. Murashaka ibiro bingahe? It'll cost you $1,200. Byagutwara amadolari 1200. Ndaje nkoherereza aho dusanga. Iyi nomero yoherereza fayide. Ahise arangira akazi wa mugore ufite amaso y'uwahoze ari umugore we. Hari ibiporezo ateka mu rugo, bamubwiye ngo ntabwo agomba kuva mu rugo. None umugabo ahise amurangira akazi k'umukiriya uvuye muri Amerika, mu kubita 1200 cy'idolari. का मैनेजर हूँ। Ni njye wari manager w'ikirombe cya Sanjay. Punjab में बॉम्ब ब्लास्ट हुआ। Ndetse ibisasu byo ku kirombe yakoreshaga nibyo byaturikije abantu परिवार को बचा। muri Punjab. Mutabare famille yanjye. Sir, इतना काफी है एफआईआर दर्ज करने के लिए। Ibi ntabwo bihagije kuba byamushyirishamo. ये पलट गया तो? लेकिन इसने तो संजय की धमकी की वजह से Reka uyu tumwice, kuko tumaze kumurikodinga bizagaragara ko Sanjay ariwe waturikije abantu. Sanjay bagiye kumushyiraho icyaha cy'ubwihebe, ko bya bisasu byaturikije abantu mu baguze mu birombe aribyo byagiye guturitsa abantu. Manager w'ikirombe wagurisha ibisasu baramwishe. Dore ngo bareta bamugira ikihebe na gengeye we na ba barinzi be bashyize kuri lisite y'ibyihebe, ngo nk'abantu bakorana n'ibyihebe baturikije abantu. वो खदान के manager Abapolisi bishe manager w'ikirombe cyawe remand में aho twari twaramuhishe. Statement दी थी कि आप None bavuze ko weho nyir'ikirombe ariwe wagurishije ibisasu byagiye gukoreshwa n'ibyihebe bikamara abantu. Ubu ngubu हमें ढूंढ bari kuduhiga n'amafoto yacu bayamanitse ngo turi ibyihebe. Babageretseho icyaha cy'ubwihebe. Buriya barakakugerekaho ibyaha byose, ariko kuvuga ngo uri ikihebe, wa muntu ushobora kugenda agaturitsa abantu akabica, buriya kwica umuntu n'ubwihebe biratandukanye. कौन है बे? Sir, वही चाहिए। Ninde wabikoze? Dore n'uriya. Truck driver है, मैं देख लेता हूँ sir. Uriya ni wa mushoferi wa nijoro. आपस में handle कर। Bino reka tubyikemurire. Zana ruswa. Sir, आप लेके जाएंगे या घर भिजवाऊँ? लेके तो जाना। Ayo urayatwara cyangwa nyitwarire? चलिए। नहीं नहीं। Tujyane. क्या बोलता है? Icyo mvuga ni लोगों को अकेले ने मारा, ये ऐसा कैसे मैं बोल Gute navuga ko umuntu umwe yakubise abantu 20, ba bantu yakubise nijoro aho bamena ibishingwe, bajyana gufunga inshuti ze. मैं जानता हूँ वो कौन है। Uriya muntu naramumenye, ni ka kana kambaye. Uriya ni papa wanjye. Ubizi ute se? मेरे लिए नहीं करता। Aka ni ka kana yahaye kambaye ibihaha by'umugore we, gatangiye kubwira izindi mbobo. Ni akana kaba ku muhanda k'imbobo, ngo uriya mugabo naramuvumbuye, ni papa wanjye. है। Ntabwo yakabaye ankorera ibi anyitaho, पहले ahubwo ari kubyikorera. तो फेंक दिया। Yanjugunye ku muhanda ndi uruhinja kuko atashakaga umwana. None impamvu asigaye anyitaho muri iyi minsi nakuze ni uko umutima uri kumucira urubanza ko yajugunye umwana, yarangarukiye, ariko areba abimpisha. जितना बड़ा होता है वो उतना डरता। Abakire buriya bagira ubwoba cyane. Mbibemeze ko uriya ari papa wanjye, uretse murebe ukuntu agira ubwoba. Karirwaza, karirwaza, kambaye ibihaha by'umugore we, ko kagize ngo kuko uyu mugabo akitaho nuko ari papa we wakataye kakiri uruhinja, akaba yaragarutse ari kwigura. घर जाओ बेटा। Mwana muto, jya mu rugo uruhuke, uri gukorora, taha. Akise ngo mwana wanjye tacaho. एक Mwabibonye, uriya ni papa wanjye wanjugunye nkiri umwana, niyo mpamvu ari kunyitaho. Ni akabo. Kumbe kuri polisi bano bahamanitse nk'ibyihebe, ibyihebe. मैं संभालूंगा sir. Officers, उस wanted list पे जो भी Officer Mr Pradani ubwe yitangiye itegeko, aratanga miliyoni 10 ku muntu uri butuzanire bari abantu bari kuri lisite y'abahigwa. जाओ। Get them officers. Mugende mubashake. Kumbe harimo abari hano kuri burigade. तुम लोग का रजिस्टर में साइन हो गया? We, muze musinye, muze musinye. लो यहाँ से। Muze musinye musohoke. Bari bavuze ngo baze kubashyira kuri polisi bahite barekura batahe. हाँ सर, ढूंढ रहे हैं। Kuko batanze ruswa. मिल जाएंगे sir. Abasa duca inyuma, duca inyuma batatubona. Murebe hirya, musohoke mureba hirya batababona. Bari kuri lisite y'ibyihebe, ni ba barinzi be. Umugabo iyo yicaye buri gihe yibuka umugore we babaga bari kumwe. Sanjay. Sanjay. यहाँ बैठकर दुखी होकर दारू पीने Nta mpamvu n'imwe ufite yo kwicara hano ngo usinde. You need to get yourself together. Ufite kwisuganya. अब तक जो आपने किया है वो मेरे Ibyo wakoze byose ubu ngubu wabikoreraga njye. पति बनकर। Nk'umugabo mwiza. तुम्हें उन तीनों के लिए Ubu ngubu ufite no gufasha bariya batatu nahaye ingingo zanjye, ukabakorera nk'umwami wa nyawe. Bakwiye ubuzima bwiza, bakwiye n'ubuzima bwiza. तुम्हें बार बार मरते नहीं देख सकता मैं। Ntabwo nakwemera ko ukomeza gupfa, ukomeza gupfa. तीनों को बचाऊंगा। Ngomba kubatabara bose, ndarahira ku buzima bwawe. तीनों को बचाऊंगा। सर, और कहाँ कहाँ ढूंढता था उन लोगों को? Railway station. Turabashakira ahandi, mushakire ku mihanda ya gari ya moshi, ahaparika amatagisi. Taxi drivers. Mushakire mu bashoferi, mu maduka, abantu hose muhashakire. Sawa. Kumbe mu rugo iwa fanda atashye hari uwamutanzeyo. हमें ही मिलना। Yatanze lisite, tugomba kumubona. Sanjay, mu muhige. Crore का इनाम आपको मेरी ओर से। Ariko ngo mwakireho miliyoni 10 ku muntu uri bumfate. को वर्दी नहीं उतारनी चाहिए थी। Ukoze ikosa ryo gukuramo inifomu ya leta do, ukoze ikosa. आप हमको बाहर ढूंढ रहे हो Muri kumigira mu mihanda. और हम आपका आपके घर। Kandi mba mbategerereje mu ngo zanyu, rebe. ढूंढने से तो भगवान भी मिल जाता है। Nimba Imana uyishatse cyane wayibona, gute njyewe umuntu usanzwe mu mumbura? Gute mu mumbura? Do do kubita fande. Police वाला है। Uri umupolisi ufite imbaraga. बहुत सारे police वाले jail. Ariko abapolisi benshi barafunzwe, abanyepolitike barafunzwe, abakina filime barafunzwe. Nobody's above the law. Nta muntu uri hejuru y'amategeko. Do do he, do punch. Thank you sir. Papa araga papa mve mvishe umugore n'abana baje, aramwisurisha: muraho, muraho, muraho. भाभी जी। Uriya n'umugore wawe? आपका नाम क्या है बेटा? Witwa nde umwana? Rajvil. Veer. Rajvil. How sweet. Mbega byiza. Sir, आपको क्या लगता है कि मैं आपकी वर्दी से डरता हूँ? Utekereza ko ntinya inifomu ya polisi? वर्दी की बहुत इज्जत करता हूँ। Inifomu ya polisi ndayubaha cyane. भी laundry इस वर्दी के दाग नहीं साफ कर पाएगी। Kuko mba numva ari umwenda utabasha kuwukuraho icyasha. अपने जमीर को साफ Kugira ngo ukure icyasha kuri inifomu ya polisi wagishyizeho, ukwiye guhinduka. भाई, गंगा में डुबकी। Ukwiye kujya koga mu mugezi w'amazi matagatifu nimba ushaka ahazaza heza, ugahinduka. पे तो ईमानदारी से duty कर लो। Ugatangira gukorera igihugu cyawe nk'uko wabirahiriye, ukava mu mafuti. Ufite umugore n'umwana, akantu gate mu gutwi, nibwo nzaguha ahazaza, nuhinduka ukareka ibyo bintu, ukareka gukomeza gushyira icyasha ku mwenda wa polisi, kuko icyo cyasha ntabwo kijya kivaho. Bebe. Stop. Wajano banyita Virat Bakshi. Sumit the boss. Arashaka guhura na boss wo ninde? वही है। Uriya niwe. Dharavi में हमारे dumping area के आसपास 20 flat खरीदे और Uriya ni waduhaye amafaranga menshi kugira ngo tubashe kuba twakura सारे document. Ibimoteri aho twashyimenaga imyanda, amashashi, aho batwikiraga amashashi abaturage bahumeke neza. आगे जाके हमें उंगली न कर पाए। Uriya muginga tubuze niyinjira tumuvune intoki, ntazongere kudutunga agatoki. Yavuze ko adashaka ko bongera kumena imyanda hari ahantu hatuye abaturage, bituma abaturage bahumeka nabi. Zano. मेरे एरिया के आजू बाजू 20 फ्लैट लिए हैं ना तुमने? Waguze amazu 20 mu bice by'iwanjye. उस पर 15-20 टका और लगाकर Wongeraho na 25% byo nayo nahaguze, ariko menya utabizi. ये कौन सा प्रोजेक्ट है? Ntabwo uzi iyi projet turi gukora. सारे का है। Ni SLA project. Crore का project. Ihagaze miliyoni 750. 250 crore. Aho ufitemo inyungu ya miliyoni 250. रहा हूँ कि आप double ले लो। Ariko reka ayo mafaranga wari kuzunguka nyagukubire kabiri, usinye ibipapuro mu izina ry'uriya mukobwa uhagaze hariya. और सुबह सुबह Hari ahantu mwamenaga imyanda, muhakora isuku, abaturage bahature bahumeka umwuka muzima. Ibyo kandi mubikore mu gitondo. तो तू देगा? Uranyishyura sheke या cash? Cyangwa cash? CCTV. Reba hariya kuri kamera, reba kuri kamera. उसमें आपकी रकम है। Ariya ni amafaranga yawe nkuzaniye. अपने आदमियों से कह दो कि जाइए। Bwira abasore bawe bajye kuyareba. Container है, check. We, murebe kontineri ebyiri ziparitse hanze sha, murebe ikirimo. Umugabo azana amafaranga muri kontineri. तो बहुत सारे पैसे हैं। Kontineri yuzuye amafaranga. अब अगर ये पैसा लेकर मैं तुम्हें यहीं पे खत्म Amafaranga yawe nyariye se, na deal twumvikanye nkagutenguha? Business करने आया हूँ। Ndi hano gukora bizinesi, nkuzaniye amafaranga. फायदे में रहोगे। Shyiraho ugarukira wunguke. या शमश Bitise uraza gupfa upfane kwicuza. Urabona hakurya iriya kuri kamera? एक बे Kabiri, gatatu, थोड़ी देर। rimwe, turitsa. Nyagasani, nyubako umugabo arimo baturitse uruhande rumwe, afitemo na club itacaho. Column था, बैठ जाओ। Ririya ni agace gato baturikije gusa katagira icyo gatwara. Bazana amadosiye asinye ko batazongera kumena imyanda, abakubiye kabiri bashaka kandi bajya kugura, abaturage bahumeka umwuka muzima, kuko aho hantu hatuye umwana ufite ibihaha by'umugore we akomeje guhumeka umwuka mubi n'ubundi yapfa. Haba n'abandi bantu bicwa buri munsi no guhumeka umwuka mubi. Bidatinze muri iryo joro butaranacya, ahantu baje kuhakorera ntorotsiye imyanda baza. Yeah. नमस्ते sir. Mwaramutse, mwaramutse. Yaje kureba wa mugore. का से order मिला है और Umva, hari order yaturutse muri Amerika. Order- Batwohereje avance ye तो जिन ya miliyoni 40. थी उन्हें साथ लगा Nahise nzana abagore bose bo muri karitsiye bakeneye akazi kugira ngo dutegure icyaha cyo kurya. Niwe wabarangiye isoko. Kirayi pe- Nidukomeza kubona komande nk'izi ngizi, मानेंगे कि नहीं? Sinzi neza ko muzehe azatwemerera noneho ko twagura tugafata uruganda runini. Muzehe yavuze ko nta mukazana ugomba kujya gukorera hanze, nta mugore ujya gukorera mu gasozi, ko nimba ari n'abakora bagomba gukorera mu rugo iyo batavuye. Abagore, nta mugore ngo wagiye gukorera mu hakurya iyo. हमारी पूरी community है यहाँ पे। Communauté yose y'abagore iri inaha. Respect. Abagore bose baranyubaha n'abantu bose baranyubaha, nta muntu n'umwe ngiye unyanga. Nabahaye ahantu bakorera, abana baratashye. बच्चों, मामा के पैर छुओ। Uyu musaza yatumye abagore batajya gukora, haravuga ngo mujye muza mukorere mu gikari cyanjye. Kumbe wazi ko ngo ubwo yabafashije, kumbe yabaniganye ijambo. Yatumye igitsina gore kidasohoka ngo kijye kwagura ubucuruzi bwacyo, ariko ubwo azi ko ngo bamwubaha, kumbe ni ukumutinya cyane, nta n'umwe umukunda. We akakomeza yigamba ngo abantu bose barankunda, ndarenze. किस पर गए हो आप? Ese mwabana mwe mwakurikije nde? Papa wacu. में से आपको Ari papa wanyu na mama wanyu, mukunda nde cyane? लगता है? Mummy. Dukunda mama. और उसके बाद? Nyuma ya mama wanyu se mugakunda nde? Nyogokuru. Muzehe yumva abana ntabwo bamukunda. Muzehe yirirwaga avuga ngo abantu bose baramukunda, kumbe yazitiye igitsina gore cyo muri karitsiye yose no mu kazano. Yatumye batajya kwagura ubucuruzi bwabo ngo bajye bakorera mu gikari cye, kandi bakagombye kuba bafite uruganda runini, banakunzwe, banacuruza cyane. उसके बाद? Nyuma se ya nyogokuru wanyu mukunda nde? Muvuge sogokuru wanyu ko mumukunda. Oya, aunty. Maze sogokuru ntabwo tumukunda, twikundira uno musore uduhagaze imbere, uncle, niwe horata. उसके बाद तो कोई बचा ही नहीं। Nta wundi muntu mukunda? Dukunda uyu mu oncle, we turamukunda. Muzehe nta muntu umukunda. Kuki twabeshya? Sogokuru ntabwo tumukunda. जल्दी, time to fresh. Abana babwije umusaza ukuri wajyaga avuga ngo abantu bose baramukunda. Umva rero nkubwire muzehe, nimba wari uzi ko abantu bagukunda, ऐसा क्या गड़बड़ कर दिया? Ese ni ikihe kibazo nakoze? मेरे बारे में ऐसा N'abana batonya ntabwo bankunda, n'ukuntu ibintu byose mbikora ku bwabo. नहीं sir. Oya, wapi. जो परिवार के साथ Iyo ugerageje kugira ngo famille uyishyireho cyane, uyikumire, में परिवार uba uzi ngo uri kuyirinda, हार जा। ariko uba uri kuyikuraho. उम्र में बहुत छोटा Urabona ndacyari muto kuri weho. मैं पर आया हूँ। Nta nubwo tuziranye. बहुत कड़वी बातें कर रहा हूँ। Nakubwiye amagambo atari meza. पत्नी को तो मुझे धक्के मार के निकाल देना। Iyo umugore wawe aza kuba agukunda, n'amagambo mabi nakubwiye ntabwo yari kuzongera kwemera ko ngaruka mu rugo rwanyu. Ariko ibaze ko nakubwiye amagambo mabi y'agasuzuguro, umugore wawe akaba akima ikazi wawe, ni ikikwereka ko nawe atagukunda, atishimira ibyo ukora. He! Yarabitekereje, kumbe n'umugore wanjye ntabwo yishimira ibyo nkora. Abona umugore kuko ari kurira. Ati n'umugore wawe ntabwo akunda ibyo ukora, nuko aba yacecetse. Nimba agiha ikaze abantu tukubwira nabi. बदल जाओ sir. Genda uhinduke muze. Ibyo wibwira ngo abantu baragukunda, wirirwa ubazitira ngo uri kubarindira umutekano, ukabazitira ngo nta mugore ukora ibi, ukazitira igitsina gore ngo nibwo bakubaha, bagukunda. Muzehe bamubwiye amagambo arumwe, yahise azana impapuro zose. Abizi mumbwije ukuri. ये इस घर के papers हैं। Izi ni impapuro z'inzu. इस पर loan लो। Mugende mugwatirize izi mpapuro z'iyi nzu yanjye, mufate inguzanyo, mujye hanze iyo mu gasozi nk'abagore namwe, mujye kwiteza imbere, mujye ku isoko ry'umurimo, mwagure ubucuruzi bwanyu, mujye aho mushaka hose, nta kongera kubazitira, mukora icyo mushaka. Umugore rega mumureka yisanzure. Ubu noneho ubaye umugabo nyamugabo muzehe, gutuzitira abagore ngo ntibagakore n'ubwenge bafite. हौसला जद्दोजहद करके। Morale yanyu yari iri hasi, ariko mwakoze akazi neza. बड़ा हौसला। None ubwo mubonye morale, mushyigikiwe, शुरुआत है। Reka mutangire bushya. सोच का खात्मा। Ndetse n'imyumvire ishaje y'abagabo nk'aba tuyice. वड़म वड़म पर लिखा है खाने वाले का नाम। Biriya biporezo mukora mugacuruza bizabageza kure। आगे बढ़ने वाले का नाम। Ndetse bigiye kubacanira ikibatsi cy'umuriro. Abagore bahawe ijambo. Urakoze muze. Asha, urakoze kunkangura, nari nzi ko ngo banyemera hapi yo. Ahita acaho byose bari kubikora, uriya mugore wambaye amaso y'umugore we. We got it sir. Twabibonye. Kapil की ex girlfriend है निशा। Nisha Kapil और संजय की wahoze ari chérie we। निशा को मिला है। Twabonye uwo yahaye umutima। AB negative है जो कि Umugore yari afite amaraso y'ubwoko bwa AB negative. Mumbai भेजे गए थे। Twamenye ko ingingo ze zose bazitanze के patients को जो organ muri Mumbai. उनमें से धारावी का Umwe mu bantu bahawe ibihaha ni Amal. और Hari abahawe वैदे umutima, Vaidehi yahawe amaso, bose barabavuga. Iyi niyo nkuru nari ntegereje. Ex राजा को real राजा Reka nereke uwahoze ari umwami ko imbaraga za nyazo z'umwami ari twe tuzifite. छोटा बच्चा हो। Yaba umwana, yaba umugore, yaba umuntu ukuze, तीनों को bose mu bice bapfa kuba bambaye ingingo z'uwahoze ari umugore we. किए। Iyi moto ni iyande? Ni iy'uyu. मैं इसी Barakwereka umugore चला गया और wa Vayide. Vayide ni wa wundi wambaye amaso. Umugabo we yageze hano kuri polisi, abona umuntu wirirwa mu rugo avuga ngo ni umuganga amanitse kuri polisi nk'icyihebe, amanitse kuri polisi nk'icyihebe. Yahise aza mu rugo. Umva, umva, wa muntu wirirwa uza hano kutuganiriza, biturangiriyeho, biturangiriyeho. Dore umugabo we, biturangiriyeho. गाय साहब। क्यों चला रहे हो? Kuki usakuza? चल मैं पहुंच। Biturangiriyeho twese. Reba hano. ये तो वो आंखों का doctor है। Uyu ni wa muganga w'amaso yabeshye ko ari umuganga w'amaso. Ntabwo ari umuganga w'amaso. नहीं है ये। Ntabwo ari umuganga, ni ikihebe papa. ये आदमी Ni ikihebe we n'abagenzi be. Bomb blast में इसका हाथ है। Rya turika ryabaye muri Punjabu niwe wari uriri inyuma. Ni umugabo wirirwaga uza kubafasha, akababa hafi. Barabwiye ngo ni ikihebe. Ntiyigeze ababwira ko ariwe wabahaye amaso, yarabibahishe. We yababeshye ko ari umuganga, akomeza abafasha, ntiyigeze ababwira ukuri ngo amaso mwambaye n'ay'umugore wanjye uya. को उसी वक्त hospital में admit कीजिए आप। Nabwiye ko Kamari mujyana kwa muganga, kuki mutabikoze? उसे लगता Uriya mwana yafunze umutwe. बाप हो और वो आप। Uriya mwana akomeza avuga kuri papa we ngo arashaka guhura nawe, ngo yarabivumbuye kuri papa we. हम सबको tension में डाल के तू relax लेटा हुआ है यहाँ। Wa mwana we, uriryamiye, uratuje, ugatuma abantu bose bahangayika. Kirwaje. इतना tension ले रहे हो हाँ? Hospital चले जा। Jya kwa muganga. खत्म। मैंने Nibwo stress ziri bushire zanjye. मना कर दिया था। Nkuko nakubwiye ngo sinarya njyenyine. करना ही है तो सबको Nimba ushaka ko njya kwa muganga bakamvura, ntabwo najya kwivuza njyenyine. Karirwaza, ntewe ishema nawe wa mwana we. काश ये बात मैंने बोली होती। Ibi bintu nakabaye ari njye ubikubwiye, none niwowe ubimbwiye. कितने patients हैं? Mufite abarwayi bangana iki? 6000 patient. Dufite abarwayi 6000. Hospitals कितने हैं? Hano mufite amavuriro angahe? 20-25 Dufite amavuriro 25. हजार patients को हम treat. Abarwayi 6000 ntabwo bakwirwa muri ayo mavuriro. जहाँ से हम Madamu, aho nturuka, usibye n'abarwayi 6000, n'abarwayi 60,000 ubakubye 6000 bose ni abavura. Umugabo aturuka nk'umwami waho, yaragiye yubaka amavuriro. Humeka utuje mwana wanjye. Akana gasabiye n'umugabo abantu bose ngo bajye kuvurwa barwaye muri ibi bice, barwaye ibihaha, barwaye imihumekere, kubera kuba muri karitsiye yari mbi, hari abarwayi benshi, ibihaha byarangiritse, abatameze neza. Abarwayi 6000 yaravuze ngo mubapakire bose mubajyane aho nkomoka, karitsiye nkomokamo narayubatse neza. N'abarwayi 100,000 n'abavuza. Ibyananiye leta gukora, kubakira abantu ibitaro, we abikora ari umwe mu mafaranga ye, kandi akabihera abaturage ubuntu, akishyura n'abaganga. Yagufatiye abarwayi abohereza mu bitaro hirya no hino. लो आ गया कमीना। Dore cya kigoryi kijana. तू देख ए stop it. Ya jana, uyu ni uwahoze akundana na wa mukobwa bahaye umutima. Nisha, manuka hasi. Cicika, cicika, cicika. क्या uncle? Oncle, byagenze bite? Emergency थी। Ni ikihutirwa ko muhamagaye? था आपका call तभी आया। Doctor Sanjay कहाँ है? Sanjay ari he? Muganga Sanjay ari he? अरे वो doctor वॉक्टर। Uriya ntabwo ari umuganga, uri ikigoryi. वो एक आतंकवादी। Uriya ni ikihebe. Umukobwa zana. Please don't shout. I'm so sorry. Umbabarire chérie, ninde wagukubise? Uyu mukobwa niwe wundi ufite umutima w'umugore wacu cyangwa se w'umugore w'umwami, ku buryo hari umuhungu ngo wamuteye depression akunda, ntazi ko uwo muhungu yifitiye n'ubukwe, ku buryo ngo amenye ko uwo muhungu afite ubukwe n'umutima wahita umuvamo nyine, wa mutima ugasanga uranahagaze. मिलने आया है। अच्छा अच्छा बेटा। इनको कपिल को भगा। Gute mwagiye gutera ubwoba Kapiri? Gute mwagiye kumukubita? तुम हो Ukeka kuri igiki life में क्यों? ku buryo wivanga mu buzima bwanjye? ये तुम्हारे लिए अच्छा नहीं है। Uyu muhungu ntabwo ari umuntu mwiza ukunda wowe se. मेरे boyfriend को। Wowe wagiye kunkubitira chéri. Umukobwa wari kwita chéri we ni akadepression afite, ntazi ko uwo muntu yifitiye n'ubukwe. No. That's enough, Nisha. Wowe kujya gukubita chéri wanjye, wumva uri umuntu mwiza? सच हमारी आंखों के सामने आ गया। संजय और उसकी सब चीजें हमने घर से Ibintu byose bifite aho bihuriye na Sanjay tubyikureho. इतना भी मिल जाता ना। Polisi imenye ko ari aho duhuriye n'uriya musore, hari n'inama yatugiriye cyangwa hari icyo yadufashije, twese twafunga. तुम्हें पता है ये क्यों आए? तुम्हें ये Uriya mugabo wita chéri wawe uzi uwo ari we, ntabwo agukunda. वो Ntabwo mbyitayeho nimba atanankunda, ngiye cy'ingenzi ni uko mukunda. अल्फान अल्फा मतलब। Njyewe chéri wanjye ni ba basore barakaye, bamwe b'abagabo nyabagabo barakaye, kubera ajya amukubita nyine, ngo niko abagabo nyabagabo ngo buriya ngo bakagombye kuba bameze. I understand बेटा। अरे कुछ भी बोले जा रही हो। Uravuga ubugoryi wa mukobwa we. जिसको आप लोग सारे मुजरिम Uriya mugabo mutekereza ko ari umugizi wa nabi cyangwa ari ikihebe, आप लोग जानते भी हैं कौन है? Ubundi muzi uwo ari we? Rajkot का राजा है वो। Uriya ni umwami wo muri Rajkoti, dore nguyu. Sanjay Raj. Bamwita Sanjay Rajkoti, barikanga. Hindustan के Zahabu z'Ubuhinde 25% zose ni izi. परिवारों को Imiryango ibihumbi nk'iyi yanyu yose yayitunga ubuziraherezo. देख रहे हो Mwindeba gutyo. है ना सबके पास? Mwese mufite telefone, mujye kuri Google mwandikemo izina rye, muramenya uwo ari we. Undisputed king of Uriya niwe mwami utarigeze utsindwa. Bagiye baramubona, ni umwami. Murebe inkuru zamwanditsweho zose nizo gufasha abantu no guhindura ubuzima. थे हमारे साथ। Bivuze ngo wabanye natwe kuva ku bitaro, kuva ku bitaro yabanye nabo, niwe wavuje uno mukobwa. से लड़ रहे हो। Warwanyije abantu bose kubera njye. Ni kenshi yajyaga arwanya abantu kubera wamurinda. क्यों? Kubera icyo wambaye hafi ubundi? अंदर जो दिल है। Kubera ko umutima bagushyizemo wahoze ari uwa Rani Shahiba. Rani Shahiba, barikanga, Rani Shahiba. Lady ने तुम्हें ये आंखें donate. Umugore waguhaye amaso, ntugire ngo nundi. Sanjay की wife. Yari umugore wa Sanjay. Sai Shri है। Bamwitaga Rani Sayishiri, niwe waguhaye amaso ye. Barumiwe, umukobwa nawe arumiwe, amenye ko umutima yambaye ari uwahoze ari umugore we. Mbabarire, mbabarire. आज से आपके Guhera uyu munsi wife का heart हमेशा umutima w'umugore wawe nzawurinda, sinzigera ngo utenguha. इन आंखों के आंसू पहुंचने Yaje hano aje kubafasha. तो का भला करके चला गया। Birangira afashije n'aba bagore bose. तू फिक्र मत कर कमर। Ntugire ikibazo Kamari. Dubai से doctor बुलाया। Bahamagaye umuganga kuva Dubayi kugira ngo aze akuvure, ni kakana. आपके वजह से तो हो रहा है Ibi ना। byose biri kuba kubera papa wanjye. अगर वो मुझे कचरे में नहीं फेंक Yaza kuba ataranaye mu kimoteri nkiri umwana, ntabwo nakabaye ndwaye kino cyorezo मुझे फिर से छोड़कर cy'ibihaha. Kamar. Kamari. गुस्से में Ntugire kuvuga amagambo y'umujinya. Kano kana karagiye kishyiramo ko Sanjay umwami wacu ngo ari papa wako. मैं नहीं चाहता कि तुम्हें उनके बारे में कोई Singira ngo ugire ibitekerezo bibi kuri uriya mugabo. तुम अपना पिता समझते Uriya mugabo utekereza ko ari papa wawe wagutaye ari umwana महाराजा है। ni umwami wa Rajikoti. Treatment इसलिए चल रही। Impamvu uri kuvurwa lung transplant में तुम्हें ni ukubera ko ibihaha baherutse kukubaga bakagushyiramo byahoze ari iby'umugore we wapfuye, niyo mpamvu ari kukwitaho. Kana karikanze, dore na wa mukobwa wambaye umutima yaje hano kwa muganga. Yo yaje kwa muganga. क्या बिड़ू? Byagenze bite G? रो रहा है? Uri kurira se nigga? का क्या सब एकदम चक Wisarama nigga, uraza kurwara. समझा इस Hagira umuvugisha. होने का नहीं हंसने का। Sinshaka arira, nashakaga akaseka. क्या? Kana kamenye ko icyo kirimi navugaga cy'ibirara nuko nakikumvanye, ubundi ngiye si ibintu byanjye. Nikabwira akana yari ari kuvuga nk'ibirara, nk'amaniga nyine, kuko ariko kari akana kavuga k'imihanda. तू फिक्र मत कर। Ntugire ikibazo, papa wawe ndi hano. Kano kana karagiye kibeshya kari papa we, nawe akomeza kubikemerera. N'ubu kamenya ukuri, aracyari ukabwira ati papa wawe ndi hano, humura. ठीक हो जाएगा। Ibintu byose biraza kumera sawa. मैं तुझे कुछ होने नहीं दूंगा। Ntabwo ndi buze gutuma hari ikikubaho. Katurore. Doctor साहब। Muganga. Sir. Nyakubahwa. Mwana unyita nyakubahwa, yanyitaga papa ngo naramutaye akiri muto. We, mwanteje umwana, mwabigoryi mwe? Eh? Sorry sir. Umbabarire nyakubahwa. वो मैंने आपको अपना बाप Nari naratekereje kuri papa wanjye wantaye nkiri uruhinja. आपकी बीवी के lungs. None nabimenye ko nambaye ibihaha by'uwahoze ari umugore wawe. Kamari. ये मेरे पत्नी के lungs थे। Ibyo byahoze ari ibihaha by'uwari umugore wanjye। जिसने तुझे दिए हैं। Ibyo bihaha yarabiguhaye कि तू जिंदा रहे। kugira ngo ubashe kubaho. सब मैं तेरे लिए कर। Ibi byose rero ndi kubigukorera. पता है क्यों? Uzi impamvu? मैं चाहता हूँ कि हम दोनों mount Everest Kubera ko nshaka kwigira ku musozi wa Everest. Altitude में mountain Nkajyana nawe tukajya kurira, tukumva umusozi hejuru ukuntu biba bimeze. Nitugerayo ngiye nawe, ndashaka ko tuzahumeka twahagira nyine. Rero uba uhumeka, kuko ndashaka kuzakuzamura umusozi ukagerayo wahagiye nyine, ukumva ukuntu bimera no kwahagira, nkakujyana koga munsi y'inyanja, ugahumeka nyine, ibihaha byawe bigakora neza. Ndagira ngo ubanze uvurwe ukire, nzagutembereza aho hose, tujye koga munsi y'inyanja, ujye uhaga ibipirizo ufite ibihaha bikora neza, twurire umusozi wahagire. Ibyo byose niyo mpamvu ndi kugufasha. Ibipirizo ubihaga ukabireka bikaguruka. देख। Reba. तेरा कोई नहीं है। Nta famille ufite। और मेरा भी कोई नहीं। Kandi nanjye nta famille mfite। तू मुझे बाप बोलता है। Kuba umfata nka papa wawe। तो आज से Guhera uyu munsi मैं तुझे अपना बेटा। ngiye kugufata nk'umuhungu wanjye, kuko wanyise papa, nanjye ngiye kukwita umuhungu wanjye. Ntabwo nzigera numa hari ikikubaho. Kana kararize. राजा साहब, डॉक्टर की फ्लाइट 20 मिनट में लैंड कर जाएगी। Yo, kumbe aho ba baturage bari bari hamwe, imyanda hose yayikuye, baje kubahigira, baje kubamuhigira. Bebe. कहाँ जाए? Baje kubamuhigira. Indira. Rebe. वहाँ हमें बचाने के Tujye ku bitaro bya Indira. Sanjay होंगे। Sanjay yari ashobora kuba yadutabara. Bari guhiga ba bantu bose bafite ingingo z'uriya mugore, batangiye guhunga. दादा। Nyakubahwa. यहाँ कचरा है और ना ही Hamwe bamena imyanda, nta muntu uriyo, ba bana ntibariyo, nta kintu na kimwe nitayeho. Kumar कहाँ है? Kamara ari hehe? आशा, ये क्या कर रही हो? Asha, uri mu biki? Book live पर stream कर रही। Ndi gushyira ndi live kuri Facebook kugira ngo abantu babone ibiri kubera hano. एक राजा Uyu mwanya ni uw'amateka. क्या कुछ कर रहा है। Bamenye ibyo umwami ari gukorera umugore we. सुनो। Generasiyo yacu ikwiye kubimenya. मैंने कहा था ना दीदी के बाद। Muribuka mbabwira iby'umuvandimwe wanjye Nisha. bita Nisha? Heart transplant. Bamubaze umutima, bamushyira mu undi mutima. In Saishri's heart. Umutima umurimo ni uw'umwamikazi Sayishiri. True love अभी इस दुनिया में Urukundo rwa nyarwo muri iyi si ruracyabaho. Live stream में दिखाई। Tugiye kubereka Kamal. ibiri kubera hano. वो किस हद तक गुस्सा। Umwami yaje no kwita noneho ku kana bita Kamari. Muraza gukomeza mugenda mubibona kuri live kuri Facebook. Sir को फोन देना। Hereza phone umukire bamuha phone. Nisha का फोन इस वक्त Phone ya Nisha bashyizemo umutima tuyibonye mu bitaro bita Indira, ndetse ari live. राजा साहब, hospital staff ने किसी को भेज दिया डॉक्टर को airport. Ibitaro byohereje abantu bajya kuzana umuganga uza kuvura kano kana. Reka tujye kuzana umuganga, reka tujyane, reka tujyane. Bagiye kuzana umuganga uvuye Dubai uje kuvura kariya kana ibihaha gusa kugira ngo bimere neza. Si buri uko bakubaze bakagushyiramo ibihaha ओ वहीं जा। ngo birahita bimera neza, nta kindi kibazo byagira. Prince और वो राजा भी उधर ही है। सबको खत्म कर दो। Umwami ngo wita umwami ari kumwe n'aba bantu bafite ingingo ku bitaro. Mugereyo mu bice, polisi ndayibuza, nta polisi iri buhagere. Abaminisita, mugereyo mu bice, nta polisi iri buhagere gutabara. Amabandi yahise yinjira Indira Hospital. Ku kijyanye n'igikorwa remezo ariko baracyari hasi. Urabona ivumbi imbere y'ibitaro. Rebe. जल्दी गेट बंद करो, किसी को भी अंदर आने मत देना। Mufunge amarembo, ntihatume hari umuntu n'umwe winjira. Bahita bafunga amarembo, funga amarembo, barinde umutekano. Kumbe rebe, amabandi yabakurikiye, baravuze ngo aze abice, ngo nta muntu n'umwe uri buze kuza gutabara. राजा साहब को बताना पड़ेगा। Reka tumenyeshe Raja Sabu. निकालो सबको बाहर, मारो। Abarinzi bahita bamuhamagara. Yari ari mu nzira agiye kuzana umuganga uvura ka kana bita Kamali. राजा साहब, निशा, कमर, वैद ही सब। Raja Sabu, Nisha n'abandi bose bafite ingingo z'umugore wawe bose bari hano bavaye Delhi. कितने लोग हैं? Aba batatse ni bangahe? Ni nka 200. 200 हो या Simbyitayeho nimba ari 200 babatatse cyangwa 500. तक उन्हें वहीं Mubatinze mpaka mpageze ni. माफ नहीं। Ubutabera ntabwo ngikeneye. साफ करना है। Bose ngiye kubica. Abagabo dore ngo ibitaro barabigusha, baje kwica buruzi ko afite ingingo. Abarinzi be yitoreje abashawurini, barinzi be bavayo baritambika. Urebe filime. Ho! Vayo! Barinzi ibe hasi, barinzi yitoreje toje abashawurini. मारो इनको। Mwatake we. Babe. Do basore ye pok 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 do ho ho baga tangira kubabaga. Bano barareba, barababaga yo kari yo. Abarinzi barababaze, barababaze, barakubarana. अब कहाँ है तुम्हारा राजा? Raja wanyu ari he? Batarabaga mahoni, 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 bagiye kwica abarinzi b'amahoni. Yaravuze mahoni, yaravuze, baraseka. Kari n'abarinzi be yitoreje, rebe. Ho! Taxi ka gakondo, rebe do made in India. Mwana kinguza umugeri, imodoka yivamo mu kanya nk'ako guhumbya. सुना है कि बहुत सारे लोग Numvishe ko abantu benshi bandi inyuma bangendaho. बस Nicyo gihe उड़ने के लिए। ngo mpindukire ndebane nabo. Rebe. Kinga amazi, rebe kura y'icumu n'abarinzi be bavayo. Fata amacumu, fata amacumu, batoreje ku macumu ni abarinzi be yifurumiye. Rebe, bari bandi inyuma mu ngendo. Reka mpindukire turebane. Do do ho do ho ho hasi. Ibigabo bitinyamo, tinyamo. Raja ho ho shakomeza bica umugore we. Rebe izindi modoka zivuye ngo zimugonge, zivuye zimugonge. To zinga umugabo modoka iyo ho ho. Mubona ariko kubitaka kuriraho na Vigo. Bano barareba mbe ku mwami yo shoka kanu ho ho do ho ho. Bitaro, ku bitaro gashoka shoka. Rebe barikanga, bano bavuyeho babice. Cumu cumu, barikanga mwami rinda abaturage be hasi ho kubagiye abagabo. Udukanu. Ho! Ho, ho! Eh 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 eh, kumbe ku kibuga cy'indege hari umuganga uje. Doctor Archibald. Ni muganga uje kuvura ka kana ka Kamari kamwe yise ngo ni akana ke. Mugabo we, ngwino uce hano. Muganga uje kuvura kariya kana. बचाने की कोशिश के साथ साथ संजय राजकोट ने धारा Sanjay Rajkot yavuye n'abarwayi 6000. सबका इलाज जारी है लेकिन Abantu bose bari kuvurwa, barimo n'akana bita Kamari. बिगड़ती जा रही है। पूरा शहर कमर की Umujyi wose uri gusenga ngo Kamari akire. Specialist Archie Bari bahamagaye n'umuganga uvuye Dubai ngo aze avure aka kana, ariko ngo bamuhijije ku kibuga cy'indege, bari kuvuga ngo ntabwo ari buze kuvura uyu mwana. Doctor Archibald ने land Muganga Archibald indege yamuparitse, Dubai जा रहे हैं। ariko bavuze ngo asubire Dubai, ngo habayemo ibibazo ngo bya migration. Minister उन्हें यहाँ आने से रोक Turakeka ko ari minisitiri watumye uwo muganga ataza kuvura kariya kana ka Kamari kugira ngo gapfe. Dharavi के 6000 लोग Watabaye ubuzima bw'abantu 6000 muri Darvi, bose baravurwa. कमर चाहता था। Kamari nawe twari ngombwa ko tumutabara, ariko anapfuye ntacyo waba utakoze. इतना सब कुछ करने के बाद Twirengagije ibyabaye byose, भगवान की मर्जी राजा साहब। Ni ubushake bw'Imana kuba kariya kana gashobora kuba kagiye gupfa. Umuganga banze kaza ukavura, ntabwo bwaba ari ubushake bw'Imana. उस मिनिस्टर को मैं नहीं छोड़ूंगा। Uriya mu minisitiri sinzigera mubabarira. Security होगी मिनिस्टर के घर पर राजा साहब, क्या करेंगे? Ahantu tugiye kwa minisitiri haza kuba hari abashinzwe umutekano, turabigenza gute? Kuraho igisasu bebe mu gipangu kwa minisitiri, abamurinda barinda minisita arabinjiranye. Minisitiri nk'uyu ushaka kwica abantu ungendaho yaje mu kamodoka, ni bwa butagisi bukorerwa mu Buhinde bw'Abahinde. Rebe bw'abavayo. Ho! Ho, ho! Vayo n'abarinzi be aje kwa minisita. Masasu, barinzi be baza kumubanira, barinzi be baza kumurinda, baza kumurinda. Urabona ifoto rikabarya, turasa amaguru naho baramanura. Bebe gong. Ho, ho! Muhe inzira atambuka, uyu ni umwami. Nshira gutyo mubona, ariko rasa minisita buretse minisitiri arakubiswa, akubiswe n'umwami aramureba. Ndabona uba no mu kazu gato ko kangisha. कमर का ऑपरेशन हो रहा है। Kamari buno tuvugana ari kubagwa. Good news देने आया था मैं। Niyo makuru meza nari nkuzaniye nimba washakaga kwapfa wa mwana. केम छो साहब, मजामा? Umeze ute? बस एक help जोईती थी। Nkeneye ka faveur, hari ikibazo cyabaye kiri kumfasha kudakemura ikindi kibazo. Hari abo yitabaje ubufasha bwabo, bahita bohereza uriya muganga aziranye n'abantu bo mu nzego zo hejuru kurusha n'uyu minisita, bahita bohereza wa muganga. तेरी बीवी मरने Bisobanuye ko umugore wawe rero akiri muzima nubwo yapfuye. कोई बात नहीं। Ntuhangayike, ubutaha kariya kana bita Kamari gafite ibihaha by'umugore wawe nzakica, na ba bandi batatu bose bafite ingingo z'umugore wawe nzabica. Mu gihe batarapfa, ubugingo bw'umuhungu wanjye ntibuzaruhuka mu mahoro. नहीं, motivation चाहिए थी तुझे। Iyo niyo motivation yonyine nari nkeneye ngo mpite nkwica. Tuza, arakamena bifura bimena mabinga arayamena muze. इतनी popularity तो है। Abantu barankunda cyane. CM का पता नहीं। Ntari premier ministre, ntari na chief minister, nshatse nakwiyamamariza kuba MP cyangwa MLA, nkaba na perezida, ariko ibyo simbikeneye. Field बनाने पर मजबूर। Ntimuzampatirize kuza muri iyo myanya yanyu, kuko njye intebe yanjye ndayizi, ngo njye simbarirwa kuri urwo rwego rwanyu rw'abaperezida, abaminisitiri n'abapremier minisitiri. Urwo rwose si rwo rwego nshaka kwiyamamazaho, kuko abaturage barankunda cyane. Yeah, you're right. Jana. मैंने nurse से कहा था आपको बताने। Umuforomokazi twohereje ngo abazanire inkuru ari hehe? Kumba ari gusenga anarira. ये रोक ही रही है। Kuki ari kurira? खुशी के आंसू हैं। Ni amarira y'ibyishimo. अंदर जाके मिल सकते हैं उससे। Umwana twamuvuye yakize. Kamari, Kamari bamuvuye yakize. Ka kana bakavuye ibiha bimeze neza. Uyu arishyura amafaranga bakazana umuganga wa mbere ku isi ushobora gukora ibyo bintu, akabikora. Barasenze barishima, igihugu cyose cyamumenye ko yavuje noneho abantu 6000 bandi. N'ibikorwa bye by'indashyikirwa biramenyekana. I love you, Santa. Ndagukunda, Père Noël. Kana kamubonamo Père Noël. Abana buriya bazi ko Père Noël ari we ukemura ibibazo byose byo ku isi byahe. Best moment of my life. Uyu niwo mwanya wa mbere unejeje mu buzima bwanjye, nta cyawuruta. बहुत शुद्धि हो जाए। Nyuma y'ibi niyo napfa kubera uno mwana akize, ubu niyo napfa nta kintu byabimbwiye kuva uyu mwana akize. Relax. Tuza uruhuke. Aka kana yamaze kukagira akana ke, ati ubu niyo napfa ariko uyu mwana ubwo abaye muzima ni sawa. Polisi yahise iza kumufata bajye kumufunga. Yishe minisitiri, yamaze abantu. Afande, mwimufunga, ni ukuri mwimufunga. मैंने आपकी बीवी से challenge किया था Nahanganye n'umugore wawe कि आपको हथकड़ी लगा के police jeep में बिठा के ko nzagufunga amapingu nkagushyira mu modoka. मैंने गलत आदमी के प्रेशर में सही आदमी को बहुत तकलीफ पहुंचा। Ariko igitutu cy'abayobozi bo hejuru nicyo cyatumye mbabaza abaturage barengana, mumbabarire. घर पे जो हुआ मुझे उसके कारण ये करना Kubera ariko wishe minisitiri bamatirije kuza kujya kugufunga. Do your duty. Nta kibazo, ukora inshingano zawe. We yavuze ngo njye ubu niyo napfa uriya mwana n'abandi bose bapfa kuba ari bazima. Bagiye kumufunga. Uko waba urenze kose ntabwo wakwica umuntu n'abantu gutyo. Bamukubise ipingu, baratakamba, ababyeyi baratakamba. Hano ntabwo ari mu bwami bwe cyangwa muri ka gace akomokamo, turi muri Mumbai. Bageze muri Mumbai n'abaturage bazengurutse ibitaro. Polisi muramunyuza he? Niyo yakwica umuntu ko ari twe twishyura imisoro? Imodoka za polisi bazishwanyaguje. We aba ni ba baturage bawe bo muri Rajkot utuyemo, nyakubahwa. ये राजकोट के लोग Genda kavukire muri Mumbai. ये हमसे मुंबई के Aba ni abaturanyi banjye, ni abaturage bo muri Mumbai. Bebe tuba ni abaturage bo muri Mumbai. Huh. Mumbai yose niyo yamaze kumenya ibikorwa bye by'indashyikirwa. Umva, kira icyombo, kira icyombo. Amakuru aturutse bukuru aravuga ko abaturage barakaye. Abaturage iyo barakaye nibo bashyiraho n'abayobozi bo hejuru bakanabakuraho. Nimba bahisemo uyu mugabo kadafungwa, urinde wo kumufunga? Imbaraga z'abaturage nta mbaraga ziziruta z'umuyobozi uwo ari we wese wo ku isi. Hey! Byabaye ngombwa ko abaturage bashyize hamwe कि असली bavuga ko uyu mugabo atagomba gufungwa. जिसने दिल जीते Umwami wa nyawe ni uwigarurira imitima y'abantu, करता हो फिर वो दिल किसी का भी हो। Ndetse akabikora atitaye ngo umutima ari bwiteho ni uwande, ahubwo agatuma imitima y'abamukunda ikomeza gutera. Na filime yacu nuko igenze, ni ku gasobanuyefilms.com. Ariko filime ntabwo irarangira, reka nze gato. Muhorane abonnement yanyu, noneho filime zigiye kumera.